D'abord, mu cyiciro cya mbere inshuti za radiyo ijwi ry'ibiyaga bigari la voix des grands lacs mbasuhuje kandi mbamenyesha ko uyu munsi uyu mugoroba ntari njyenyine, ndi hamwe n'umuvandimwe wanjye Joseph Matata. Muramuzi mwese, Joseph Matata ni umuyobozi w'umuryango CLEAR. CLEAR rero ni umuryango urwanya ubudahanwa mu Rwanda, kubera ko ubudahanwa bwahindutse ingeso, bwahindutse umuco mu gihugu kiyobowe na FPR Inkotanyi, nubwo na kera bwabagaho ariko ubu noneho burakabije. Hakubitiyeho rero n'indi ngeso ikomeye y'ikinyoma, y'ibinyoma nako, yo gutungana agatoki, yo kubeshyera bagenzi bacu. Joseph Matata rero n'umuryango we CLEAR ukaba ejo hashize waratangije umwaka wo kurwanya ibinyoma mu gihugu cyacu, mu gihugu kiyobowe na FPR Inkotanyi. Reka rero musabe kubaramutsa, noneho dutangire ikiganiro cyacu, kuko uyu munsi aratuganiriza nanone yamagana ubwo bunyoma nako ibyo binyoma, ariko anatubwira ati muri iki gihe hari ibinyoma bikabije cyane birebana n'abacikacumu b'Abatutsi mu Rwanda. Ibinyoma, umucikacumu arapfa cyangwa akicwa, bakabivuga uko bishatse. Joseph Matata rero ndagira ngo uramutse abadukurikiye, noneho nguhe ijambo usobanure uyu mwaka dutangije wo kurwanya ibinyoma, noneho tubone reba wenda niba dufite n'ingero twaheraho kugira ngo abakurikiye ikiganiro cyacu babyumve neza. Ijambo ni ryawe kandi ndakuramukije. Gira nanjye mugoroba. ndakuramukije cyane mon frère Jean Marie Vianney, nshuje abakunzi ba radiyo ijwi ry'ibiyaga bigari la voix des grands lacs, nkaba nizera ko tugira ikiganiro cyiza gihumura abantu wenda bari bagisinziriye cyangwa se abantu bahejejwe mu icuraburindi ry'iriya ngoma yacu ikomeje guheza urubyiruko mu kaga gakomeye, ariko n'abasaza n'abakecuru batagize. Ndizera rwose ko dushobora kugira ikiganiro cyiza. Murakoze abangira ngo rero niba nanzuranya cyangwa hari ikindi ushaka gushyiramo. Anzuranya kuko navuze ko watangije umwaka. Abifuza kumenya neza dayore ibirimo bashobora kujya ku kiganiro cyahise muri iki gitondo kuri La Voix des Grands Lacs, kuri chaîne yacu ya La Voix des Grands Lacs ijwi ry'ibiyaga bigari, aho usobanura impamvu z'uwo mwaka nyine mushya utangiye, kandi si ubwa mbere rega wari warabikoze na mbere, ariko ubu noneho tugiye kumara umwaka dusobanura turwana n'ibyo binyoma FPR Inkotanyi yakunze kugira ikomeje cyane cyane kubiba mu rubyiruko rw'u Rwanda. Urakoze Wabisobanura cyane, gato noneho tugatangira. urakoze cyane. Ndagira ngo nibutse abantu mbere yo kugira ngo ninjire mu kiganiro, tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11, ni ukuvuga Ugushyingo. Kuki twahisemo iyo tariki? Iyo tariki twahisemo kubera umugabo witwaga Juvenal Uwiringiyimana, akaba yarabaye minisitiri mu Rwanda, akaba yarasabwe ko afasha urukiko mpuzamahanga abisabwe n'abakoraga iperereza ryabo, bamusaba yuko ngo yabeshya, yabafasha kubeshya, kumva yuko ngo indege y'umukuru w'igihugu yahanuwe n'abahutu, kandi ngo ko abahutu aribo bateguye jenoside kugira ngo batsembe abavandimwe babo b'abatutsi mu Rwanda. Bamusaba ko abikora gutyo bitwaje undi muntu w'umuhutu witwaga Bagaragaza Michel. Ntabwo ari Bagaragaza, niba kuza kundi Michel Jokwa. Nubwo rero uwo ni umugabo wakoraga muri Ntuza, ushobora kunyunganira Jean Marie yari direkitore jenerali wa usiri ndakeka, nibakuza kundi cyangwa nibagaragaza kuko nibagaragaza ndakeka. Donc uwo mugabo rero ngo yari yemereye urukiko arusinyira byose nka biriya nyine Inkotanyi zifata umuntu munakisiga ibyaha akiyemeza ibyo yakoze n'ibyo atakoze cyangwa se n'ibyo atigeze akorana. Uwiringiyimana Venari rero
bamumarana ukwezi kose bamujyana bamukura hano mu Bubiligi, bakamujyana abo banketeri babiri bakamujyana mu irire mu Bufaransa, bakajya kumukora iyicarubozo bamutegeka ibyo wagomba kubasinyira akandika. Byanze kugera rero igihe abahakanira arabyanga, yandikira prokireri Jalo ubu yavuyeho kuko urukiko mpuzamahanga baruhagaritse, ubu hasigaye hari ubundi buryo bwo kurangiza imanza. Akaba rero Uwiringiyimana Juvenali yarabyanze aranabyandika, ariko abavuga ko bashobora kuba baramwishe kuko Ababiligi hano bavuga yuko ngo yaba yariyahuye, tukavuga yuko bidashoboka. Uwiringiyimana Juvenali yari umuntu ukunda kubaho, yari umuntu udafite impamvu yo kwiyahura, kandi niyo yagira impamvu yo kwiyahura, nta mubyeyi wiyahura atanditse agapapuro, adasize agapapuro, kuko umunsi aburirwa irengero yavuye mu rugo, ntabwo tuzi ukuntu yavuye mu rugo. Yavuye mu rugo asiga firigo ikinguye n'imiti ye yagombaga kwitwaza, ubanza yarayisize. Ni ukuvuga ko yavuye imuhira mu buryo tutamenye, niba baramutwaye ntabwo tuzi uko byagenze. Ubwo rero Uwiringiyimana yaburiwe irengero kuva kuri uwo munsi tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 muri 2005. Aragenda barashakisha kugeza igihe abonekeye, aboneka ari ibice nk'uriya mukecuru uriya mucikacumu Paulina Nduwamungu, aboneka igihimba kimwe kitarimo byose, ibintu byo mu nda byaravuyemo. Mbese hari n'akaboko kabura, akaboko kaje kuboneka mu birometero byinshi ahantu bita Vilvoorde, umurambo rero wabonetse mu cyo bita Canal de Bruxelles. Ubwo rero ibarwa ye yandikiye procureur yaravugaga ati, sinshaka kubeshya, muransaba kubeshya, mwambwiye ko nintabafasha kubeshya muzanyica. Noneho njyewe rero ntabitinzeho cyane, kuko ikiganiro turashaka ko kiza kwibanda ku binyoma by'iki gihe, ariko urumva ko urukiko mpuzamahanga rwamusabaga, abashinzwe iperereza mu rukiko mpuzamahanga bamusabaga kubeshya, arabyanga. Noneho arabyandika, ibaruwa yabyanditsemo ifite tariki ya 5 z'ukwezi kwa 11. Hari abo yavuze rero, n'abo bantu bamukoraga iyicarubozo yarabavuze, simbagarukaho hano kuko ni dosiye. Bavuga ko ubucamanza bwo parike yo mu Bubiligi yavuze ko uwo muntu ngo basanze ngo yariyahuye, ntabwo twigeye tubyemera ibyo ngibyo. Urumva nta mubyeyi wiyahura ngo yo kudasiga yandikiye abana, abandikira akababwira ati mumbabarire nagize impamvu zituma niyahura. Ibyo niko bimeze, cyane cyane ko no kwiyahura ku mubyeyi mu Kinyarwanda keretse iyo afite abana cyangwa umugore wamunaniye. Ntabwo rero Juvenal Uwiringiyimana yari muri icyo kibazo cy'umuryango we, uretse ko bari baramwiciye abavandimwe be mu Rwanda. Ibyo yasize abireze mu ibarwa yandikiye urukiko mpuzamahanga rutigeze rubyitaho, nk'uko ubwicanyi bwakorewe Abahutu urwo rukiko rutigeze rubwitaho, kandi Abahutu nabo barakorewe ibikorwa by'itsembabwoko, aba masosiyasiyo menshi agera akora ibishoboka byose kugira ngo ubwo bwicanyi bumenyekane. Nacyo ni ikindi kinyoma urukiko mpuzamahanga rwatwegetseho. Uyu Juvenali rero Uwiringiyimana niwe munyarwanda wa mbere wemeye kwicwa, aranabyandika avuga ati, nemeye ko muzanyica umurambo wanjye imbwa zikawunera zikawunyarira, aho kugira ngo mbeshye mbafashe kubeshya mu kibazo cy'u Rwanda, cyane cyane amateka. Urumva hari tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 aburirwa irengero, aboneka hafi nyuma y'ukwezi, tariki ya 17 z'ukwezi kwa 12 muri 2005. Hashize umwaka bya bintu bamusabaga ko yemeza, bamusabaga ko abeshya, byaje gukorwa ho iperereza n'umucamanza witwa Jean-Louis Bruguière w'Umufaransa, umucamanza wiga ku bibazo ibibazo by'iterabwoba, kuko igikorwa kibahanuyemo indege y'umukuru w'igihugu mu Rwanda ni igikorwa cy'iterabwoba. Icyo gikorwa kikaba kigomba kuzakurikiranwa, kuko kugeza uyu munsi uwagombye kugikurikirana ujya anabyemera rimwe na rimwe, ujya anasuzugura avuga ngo muri iyo ndege hari harimo igiki, nk'aho abantu bari barimo batari abantu baremwe nabo n'Imana mu ishusho ryayo. Ubwo rero uwo munsi, iyo tariki ya 21, njyewe natangiye gusaba ko kuva Juge Bruguière yagaragaza ko uwahanuye indege ari Perezida Paul Kagame
n'ibyegera bye bigera bose bari icyenda. Abantu bakoresha Perezida Paul Kagame mu kwiba no gusahura muri Afurika bamukingiye ikibaba. Batesha navuga ko izo manda dari umujuju w'umufaransa yari yasohoye, ndumva yarazisohoye tariki, oya reka no kwibeshya, itariki yazisohoye mu kwezi kwa 11 nawe anazisohora. Perezida Paul Kagame yaje hano mu Bubiligi ahita ataha, binahurira na n'urupfu rwa Kanyarengwe Alexis nawe wapfuye muri iyo minsi. Noneho Kagame avuga ko agiye kumushyingura, biranashoboka ko wenda atagiye no kumushyingura, ariko niyo mpamvu yihaye nyine kugira ngo agende, kuko muzi ko Perezida Paul Kagame ari umunyamujinya, afite umujinya w'umurandura nzuzi, umujinya we rwose wagira hari icyo upana n'ibisazi, kuko agira umujinya agakora ibintu nk'iby'abasazi. Ari nacyo gituma nasabye umugore we ko yazajya kumuvuza mu maguru mashya, nkaba narabisabye mu ibarwa namwandikiye tariki ya 5 z'ukwezi kwa 7 muri 2020. Uyu munsi rero wo kurwanya ikinyoma twawusabye guhera icyo gihe muri 2006. Abanyarwanda baratunanira hano mu buhunzi rwose, mboneho umwanya wo kubarega. Abanyarwanda rwose banga kumfasha kuva muri 2006, ndakomeza ndabinginga buri mwaka narabingingaga, bigeze muri 2017 ndavuga nti noneho reka twebwe agashyirahamwe kacu gatoya kitwa Kliri, ikigo kirwanya umuco wo kudahana no kurenganya mu Rwanda, reka twebwe twishyireho uwo munsi wacu. Nuko uwo munsi twawushyizeho dukoresheje itangazo numero 137 tuvuga yuko dushyizeho umunsi wo kurwanya ikinyoma. Ariko uwo munsi kubera ko umunsi ari umutoya, twasabye yuko noneho guhera umwaka ushize ko tuzajya tugira umwaka wo kurwanya ikinyoma, kuko ikinyoma ni icyorezo, ni indwara y'icyorezo mu Banyarwanda. Abanyarwanda barahumeka, babeshya uko bahumeka, nawe murebe inshuro umuntu ahumeka mu munota no mu isogoro, Abanyarwanda barabeshya bagakabya. Noneho ubu twagize ibyago mu gihugu cyacu, haza umutegetsi witwa Perezida Paul Kagame waza ari umubeshyi urusha Semuhanuka, akaba abeshya kurusha uko ahumeka, ku buryo agera igihe nawe harakeka ko ibyo abeshya bijyaba bigahinduka ukuri. Mwabonye ejo bundi ukuntu yifata ku gahanga akabeshyera umutegarugori umubyeyi wifuriza neza abanyarwanda Victoire Ingabire, akavuga yuko ngo arimo gukaza uruvini, ngo arashaka kumwicira iki, kubera ko ategeka kuvugira abanyarwanda akarwanya akarengane, akanasaba ko u Rwanda ruhinduka igihugu kigendera ku mategeko. Perezida Paul Kagame niwe mutegetsi wenyine muri Afurika kandi muri kariya gace utubahiriza na gato na gato ariko itegeko nshinga ry'u Rwanda. Nta tegeko na rimwe yubahiriza, nta tegeko ry'Imana yubahiriza, tubona yisararanga ajya mu bintu by'amasengesho, nta tegeko ry'Imana na rimwe yubahiriza, nta tegeko ni itegeko nshinga ry'u Rwanda ryose ararikandagira akarihonyora, nta na gato yubahiriza. Na ya ndahiro yavuga ngo azaharanira kurwanya akarengane, kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ngo ububasha ahabwa ngo ntazabukoresha ku nyungu ze bwite, mwese mwarabibonye. None se ubuvuga Victoire Ingabire aramuhuri, nta mwara yuko yagiye mu Rwanda avuga ati nanjye numva nakwiyamamariza kuyobora iki gihugu, cyane cyane ko umukandida wa FPR yananiwe kukiyobora mu buryo bugendera ku mategeko, akiyobora mu buryo bwe akoresha amabwiriza amarangamutima ari yanavamo ishimutwa ry'abantu, impfu zidasobanutse, arimo ari nayo mpamvu uyu munsi twaje kurwanya ikinyoma kibasiye ubwicanyi bukorerwa abacikacumi. Ntabwo nzi niba uri bugaragaze rya tangazo numero 120 wenda uryafisha, ariko niba utanaryafisha narisobanura mu magambo make, ntibizatubuza ko turigarukaho. Ni itangazo reka ndishake, reka ndishake, sinzi niba uri bubashe kurisoma ryose numero 7 kubera ko rishobora kuba rirerire, ariko ntacyo uretse komeza uvuge ndarishaka. Muri iryo tangazo narikoze ntabajwe n'abacikacumu bameze nk'abariya ba Jessica, sinzi niba Jessica ari umucikacumu cyangwa niba ari kibyari rwose, avuga ko arera abana bavangurwa ku ishuri, uraza kubivuga mu kanya, uraza nako gushyiraho ijambo rye mu kanya. Icyo gihe rero Victoire Ingabire muzi ko yageze mu Rwanda tariki ya 16 z'ukwezi kwa mbere, ahageze aho kugira ngo Kagame amwakire
cyangwa yohereze wenda n'intumwe mwakira kuko n'umunyepolitiki ukomeye wari uje mu Rwanda, ahubwo batangiye kumuhimbira ibyo bamubeshya, batangira kumuhimbira ibinyoma. Muzi ko yigeze no kujya ahantu gufata indangamuntu ye, abantu baramutegera bashaka kuhamukubitira. Icyo gihe barwana n'umusekereteri we wari bajyanye witwa ntuza nta wangu undi Yozefu, ubungubu tutazi irengero rye. Akaba uwo muntu baraje kumurega ngo yakoze jenoside, hanyuma iby'urubanza rwe ntitwigeze tubimenya. Twumvise nyine ngo umuntu wamureze jenoside atandukana na Victoire Ingabire gutyo, bashatse kumushakira umwavoka, ntabwo yabikunze cyangwa ubwo bamutegetse ko yanga avoka utanzwe n'ishyaka rye rya FDI yari yagiye aherekeje Victoire Ingabire. Aya n'andi mayobera yo muri kiriya gihugu cya Perezida Paul Kagame. Noneho rero muri uko kwezi, mu kwezi kwa mbere batangira guhimba, batangira gupanga ukuntu bazica abacikacumu ngo babirege Victoire Ingabire muri 2010 akimara kuhagera. Noneho reka iyo communique nyishyireho yego umbwire niba uyisoma yose, ariko ushobora no kuyitangaho resume magambo make ndakeka igaragara hari kuri ekran. Rwose njye ndayisoma neza nta kibazo, Okay. urumva Cyangwa yirezime mu ushoboye kongera Kinyarwanda wenda kubareba amapaje kubatureba niba nabo bashobora kugira. barayibona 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 Niba udashobora kurenga wakora twasaba wakora wayivuga mu magambo make resume yee, noneho kuko n'amapaje atandatu ushobora no kwishyira ku rubuga rwanyu rwose ikajyaho abantu bakazajya bayijya kuyireba. nta kibazo ariko yivuge kuko ni itangazo rikomeye kandi ryanditswe muri 2010 hashize imyaka 14 hasize imyaka 14 icyo ibyo gihe wavugaga yatabarizaga. byose byari byarabaye kandi byakomeje kuba ndetse byareze n'imipaka y'u Rwanda ubungubu ndakeka ko rihuje n'ibyo abanyamurenge bari kuvuga ku biri kubabaho muri iki gihe Birahuje neza, birahuje kuko abanyamurenge bishimye nabo barimo rero gutegurirwa jenoside. bivuye mu magambo make Yee, nimba gushaka kuvuga ko iri tangazo nakoze tariki ndumva ari tariki manura gato ndeba itariki iri hasi buriya. uri hasi aho wasinye oya Oya, zamura ahari sinyature. Itariki narisinyeho ni itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere. Urumva ko ahangaha murahabona Victoire Ingabire yari amaze iminsi 12 ageze mu Rwanda. neza cyane. Ni ukuvuga ko Victoire Ingabire bamaze kumenya ko azajya mu Rwanda batangiye kumuhimbira ibyaha bijyanye no kuvuga ngo ko yica ari uzicisha abacikacumu. Iri tangazo rero ni rimwe mu byamutabaye. Ariko nanjye iri tangazo narikoze biturutse ku bacikacumu bo mu Rwanda banyoherereje intumwa ebyiri. Izo ntumwa ebyiri nta nubwo nigeze naka amazina yazo kugira ngo zitazajya mu kaga. Nanjye ubwanjye abo bahungu ndabazi ku ishusho, umuhungu n'umukobwa nibo baje kundeba, duhuriye ahantu muri metro barambwira bati tuje gutabaza ko Perezida Paul Kagame arashaka kutugira ibitambo. Urumva donc abo basore baravuze ngo tumaze kubona donc nous avons constaté la recrudescence des assassinats de rescapés tutsi chaque fois que le régime du FPR rencontre des problèmes politiques majeurs liés à l'absence des droits humains et des libertés publiques ainsi qu'à la contestation populaire. Mbishyize mu Kinyarwanda ni ukuvuga ngo buri gihe cyose Perezida Paul Kagame ubutegetsi bw'inkotanyi iyo bugeze mu mahina burimo kubazwa ibintu byinshi by'amakosa, burimo kubazwa ubujura bakora hirya no hino, burimo kubazwa ubwicanyi bwabo. Buri teka ngo iyo ririya shyaka nako buriya butegetsi bwa Kagame iriya ngoma abanyarwanda bavuga ko ari ingoma y'agahini y'agafuni, nako iyo rugeze mu ntuza rushaka ubwo butegetsi iyo ngoma ishaka ukuntu iyo by'uburari izimangatanya ikora ibishoboka byose kugira ngo irangaze abantu ive ku kibazo nyamukuru barimo kwibaza ije guhimba utundi tuntu two kurangaza aba communauté internationale cyangwa se kurangaza abanyarwanda mu gihugu cyabo. Nous sommes sûrs que des enquêteurs internationaux indépendants
pourrait découvrir à qui profite l'assassinat des rescapés Tutsis. D'autant plus que nous ne croyons pas qu'il s'agit de nos voisins Hutus vivant sous la terreur quotidienne. Selon les statistiques annoncées par l'association des rescapés Tutsis, IBUCA, mardi le 12 janvier 2010, 4 rescapés Tutsis ont déjà été tués en janvier 2010, tandis qu'elle aurait recensé 26 rescapés Tutsis assassinés pour toute l'année 2009. Urumva abacikacumu buri teka kagamara bibasira akabicisha kugira ngo abone uko yongera gucuruza genocide. Ndakoresha ijambo gucuruza genocide kuko Perezida Paul Kagame yarananiranye. Wagira Aha, iyo atabonye amaraso y'abatutsi kugira ngo abone uko yicira abandi baturage basigaye, nta mahoro agira. Aha rero ndibutsa yuko ubu bwicanyi nashyizeho ingingo hano asobanurira abacikacumu ikibazo cyabo bagira uko kimeze. Les assassinats des rescapés Tutsis ont déjà servi de prétexte au président Kagame pour attaquer les camps de réfugiés Hutus établis à l'est de l'ancien Zaïre, actuel RDC, fin 1996. Nerekana yuko, nshyize mu Kinyarwanda iyi nteruro y'Igifaransa, nerekana ko guhera muri 1996 Kagame ashaka gutera inkambi zo muri Congo, ashaka kujya kwica Abahutu bahungiye muri Congo. Yatangiye kwitwaza kwica abacikacumu mu Rwanda, yarangiza akavuga ko bishwe ngo n'interahamwe zavuye muri Congo zikaza zikica abantu mu Rwanda ngo zigasubira muri Congo. Ntabwo byari gushoboka kuko abasirikare ba Kagame Muvandimwe bari Joseph hose. Matata, nagira ngo ngusabe Yego. ko wenda iri tangazo twarishyira ahagaragara kugira ngo abantu bose babishatse bazarisome, kuko igihe wampaye ndabona uzaba utabasha kubirangiza ni birebire, Ndimo ariko kwerekana icyangombwa wakivuze rwose wakivuga manuka n'amagambo. gato yanjye aho hari mama wa Victoire Ingabire. Okay, ni Voilà. Le président Kagame emprisonne déjà ses opposants par le système Gacaca. Muri aba bantu rero muri iri tangazo urabona Victoire Ingabire yari amaze iminsi 12 asubiye mu Rwanda. Umubyeyi we Madame Teresa Dusabe wamubyaye mu nda ye, urumva, umubyeyi we bahise bamukatira imyaka 30 za gacaca, bavuga yuko ngo ari gacaca y'ubutamwa, ngo yasanze ngo hari umunyururu, hari imfungwa iri muri gereza ya Kigali ngo yitwa Sebastiani Muhizina, ngo yari yamushinje genocide. Ikindi uko gushinja Madamu Victoire Ingabire ntabwo ari aho bigarukira gusa, ni uburyo bwo kugira ngo Victoire Ingabire bamuteshe umutwe nyina bari bamukatiye icyo gihe. Donc nabyibukije hano, ntabwo ari Victoire Ingabire wenyine wakati, na mushiki wa Nepomuseni Nayinzira, ubu ni nyakwigendera yapfuye hambere, ntabwo nagiye kureba amatariki igihe yapfiriyeho. Uyu akaba yarahoze ari perezida w'ishyaka rya PDL Parti Democrate Chrétien, byaje guhinduka Parti Democrate Centriste. Akaba mushiki we yitwa Stefania Ndayambaje, akaba yari afite imyaka 70, nkeka ko ubu ngubu ashobora kuba atakiriho kuko na musaza we Nayinzira Jean Nepomuscène nawe yaje gupfa yitabye Imana. Niba hari abantu bamuzi bakazumva iki kiganiro, bazatubwire ko uyu mukecuru warenganye nawe agafungwa azize ibyo bintu yuko nawe inzira nawe yashatse kwiyamamaza ngo abe perezida wa Repubulika. Muzi ko nawe nyine byamuviriyemo nyine ikibazo gikomeye. Uyu mukecuru nawe bamukatiye imyaka 30 y'igifungo muri gacaca bamurenganye, bari baramukatiye muri 2007. Urumva Niyitegeka Theoneste nawe wiyamamarije, nawe wari umeze nka wari muri sitasiyo nk'iya Victoire Ingabire, wari wahagurutse ashaka kwiyamamaza muri 2003, nawe tariki ya 5 z'ukwezi kwa kabiri muri 2008 nawe bamukatiye bamurenganije, bamukatira imyaka 15 bavuga yuko ngo nawe yakoze jenoside. Kandi Dr. Niyitegeka Theoneste mu gihe cy'ubwicanyi niwe wavuraga bakomeretse bose, abahutu, abatwa, abatutsi, abantu bose bakomeretse yarabavuraga hariya ku bitaro by'i Kabgayi, ariko yafunzwe imyaka 10 mwese mwarabibonye arengana. Naho mbese mpise mpinira kugira ngo mbereke yuko ubwicanyi bukorerwa abacikacumu b'abatutsi ni Kagame ubukora,
biriya byo kujya gushakisha ngo barafata runaka umuhutu uri aha n'aha, ahubwo baba bagize amahirwe bakaca umucikacumu, bamara kumwica bakahita bavuga yuko ngo hari umuhutu bashaka guhitana uri aho, bagahita bamugerekaho ubwo bwicanyi. Nicyo gituma mpamya kuri ya mwana w'imyaka 19 niba batari baramujyanye muri killing machine ngo abe ari we bamukoresha, icyatumye bamwerekana akanabyemera so hatagomba kuba ari umukorerabushake wabo. Bavuze bati wowe jyaho kugira ngo turusheho kwicira abahutu bo muri Rukumberi, wowe vuga ko wabyemeye ubwo wamuhana ilisiti y'abantu agomba gushinja. Ntabwo nshidikanya neza ko muri kariya karere Kagame arimo kwica abahutu benshi b'inzirakarengane yitwaje urupfu rwa mukecuru Nduwamungu Pauline. Ndumva muri make ari uko na ku introduction y'iki kiganiro. Nkaba rero Murakoze cyane Joseph Matata, ndagira ngo nibutse ko itangazo ryasohotse muri 2010. Ubungubu bamwe niho bakimenya ibi byose, wowe wari waratangiye kujya ubitangaza mbere wandika. Kwandika itangazo nka ririya, amapaji arenga atandatu, uvuga ibintu nka biriya, uhagaze ukabikorera i Buruseli, kandi Buruseli icyo gihe yari imaze kuzura abicanyi, bari bamaze kuba benshi. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ndagira ngo ngushimire. Hari n'abantu batwandikiye bagushima rwose, bavuga bati umusaza Matata, umunyakuri, impirimbanyi y'amahoro, mwiriwe. Undi nawe ndakeka ari umwe na Muzehe Ndagijimana, ndagusuhuje, Imana y'amahoro ibane nawe. Cyokora hari n'abantu b'inkotanyi baje bo kuduhungita, bo kudutuka, kutubeshyera n'ibyo, ariko ntabwo tubitaho. Nababwira iki? Uretse ko iri abaza muri tangazo bajye kurireba, uribishyire kuri site bazajye kurireba. ndabishyiramo rwose, ndaza kubishyira kuri muri iki kiganiro no kuri site ntange link. Ariko rero abaza gutukana, abaza gutuka Matata cyangwa njyewe, ikibashobora ni uko duhita tubahanagura. Ntabwo twemera ko shene yacu izaho abantu batukana cyangwa bashaka kubeshyera abandi. Turabahanagura rwose. Kagame yarabiyamye avuga ko adashaka ibifobagane. Abo ngabo baje gufobagana hano bashaka iki? Aba ni ibifobagane nyine, aba yatubikiye ati muzagende gutuka bariya basaza. Niko bari kuvuga ngo biriya bisaza. Ibyo tuvuga tubifitiye ibimenyetso, itangazo rirasobanutse. Yes. Arabitwa ngo Rwanda Rugari TV. Abayizi mwese mumenye ko uwo muntu ari umuntu wo muri FPR ushinzwe kuduhungita kuri za YouTube, Rwanda Rugari TV. Niba ahandi agenda akavuga ibindi ariko arabeshya, kuko hano aba yazanywe no kudutuka no kuduhungita. Maze rero Uwo ngo ukuri ni ukuri, guca mu ziko ntigushye. ntabwo gushya rwose, ntabwo gushya Yego, n'abandi. Ndagira nakize gusa izo mihigo musabe yazize indirimbo ye barabeshya ngo yiyahuye. exactly. Ndagira ngo abakurikiye ikiganiro, burya intwaro dukoresha kugira ngo bariya tubatsinde ni ukwerekana ko ikiganiro twagikunze, tugakora like muri kuri YouTube no ku zindi nzego za communication muri iki gihe. Iyo ukoze like burya uba umeze nk'urashe, urasa umwanzi ukuri en face nawe akurasa. Tubarase rero abahemu, tubacecekeshe, kuko ntabwo dukeneye ibinyoma byabo n'ibitutsi, kandi turi mu kiganiro cyo kurwanya ibinyoma. Maze rero tuvuga ibinyoma, turagira ngo twibutse ko hari ikindi kinyoma gikomeye cyane, ikinyoma gikomeye cyane cyo kuvuga ngo ndi Umunyarwanda, nta Mu moko bumwe akibaho mu Rwanda, bw'Abanyarwanda twese biki? tubana neza. Nibyo koko, nicyo cyifuzo Ministre Bizimana amena ubumwe, ibyo ahora agenda hirya no hino abeshya Abanyarwanda. Ariko rero n'urubyiruko rwo mu Rwanda rwatangiye gukanura amaso, bafunguye amaso, ruragenda rubona ibinyoma ubwabyo urubyiruko rukabyivugira. Politike Bakavuga y'ikinyoma ruti yabarambiwe, yabaye exact. irambiwe. Reka rero hari akantu gato ngira ngo mbumvishe. Ni umwana w'umukobwa asa n'uwavumbuye ikintu twe tuzi kuva kera, kuko Kiranamubabaza cyane kiramubabaza cyane, nk'uko ariko ni abyivugira. byiza umuntu wese, kubera ko twe tubimenya yari akiri muto, ariko aho akuriye atangiye kubimenya kandi akabivuga yemye. Ndagira ngo rwose Igiteye agahinda ariko
mbone umwanya wo gusaba Jeannette Kagame kuko namusabye ko rwose agerageza kwinginga umugabo we akamujyana mu bitaro akareba akamuvuza. Uyu mwana ntituzumve ejo bundi bavuga yuko ngo yimanitse, ntituzumve ejo bundi bavuga ko yapfuye yaguye muri toilette. Uyu mwana Jessica ndamushinganye, Oya, umwana ntacyo ufite umutima mwiza ntacyo arimo kwibariza bazamutwara. ibibazo. Yahise anarega muri RIB ntibigeze bamusubiza. Nimwiyumve. Ntacyo bazamutwara kuko nkeka ko ni umwana uzi ubwenge cyane. Yitwa Jessica, bakoze aka ka video batubabarire kuba tugacishijeho, ariko turi mu ntambara imwe, nta kundi twabigenza. Tugomba guha umwana ijambo akavuga ukuri kwibera mu gihugu cyacu. Ivanguramoko, ivangura risanzwe burya riba rishingiye ku binyoma. Reka tumwumve noneho. Nsabe Matata Joseph, nari ngiye kumwita doktora, ariko Matata afite za doktora nyinshi, nubwo za diplome ntabwo ari cyo kibazo cye. Afite doktora z'ubumenyi n'ubuhanuzi, ndetse kuko ibyo yanditse kera nibwo buhanuzi yakoze tutangiye kubona muri iki. Reka twumve uyu mwana ari umukobwa Jessica. Reka mbabwire, hari igihe dutindikirana ibintu Yego. ibyo bintu bikabyara ikibazo, hari igihe tureka ibintu ababyeyi abana bagataha bakatubwira inkuru tukazorosa tukagenda, Yego. hari n'ababyeyi batabasha kuganira n'abana babo ngo bamenye amakuru yo ku ishuri. Ibyo bintu bikaba bishobora kuzatuma ikibazo kibaho tutazi aho giturutse. Yego. Njyewe mu makuru mpabwa na bamwe mu bana ndera biga muri icyo kigo, nuko ndi bubivuge kandi naciye no ku ruhande, ubwo abanyeshuri banjye batahaga bambwiye ko hari club. Ndababaza nti iyi ni izihe club? Barambwira, barambaza ngo none tujye mu yihe. Nk'abana ndera ntabwo baba bagomba gufata ikintu ngo bagifatire umwanzuro nta kintu nzi. Yego. Bambwiye club zose zihari, ariko bambwira yuko hari imwe batemerewe kujyamo. Ndababaza nti iyihe? Ko ARG. ARG? Yego, kubera iki? Ati ARG yacu ijyamo abanyeshuri bafite ababyeyi bacitse ku icumu. Ndababaza nti se uwabibabwiye ni nde? Bambwira ngo twagiye kuri rusamburema umuntu araza arabitubwira. Yego. Ati twese abitubwiye twikanze tubyibazaho cyane. Ati ndetse atunga urutoki umwe mu bana bari aho kuri rusamburema aravuga ngo urugero nk'uyu. Ibyo ntabwo nabyizeye ngo mbihamane ku buryo nari kuza gutangaza ayo makuru nk'umuntu nagize ikibazo, Yego. nk'uko bahora badushishikariza ati twese turi Abanyarwanda, twese turi Abanyarwanda, hari imiryango ishinzwe gufasha abo bantu ndetse n'izo ARG zirakwiye, kuko ari byo tugomba kwigiramo tukanafashanyirizamo, kuko n'ibikorwa by'urukundo biyiberamo. Ariko niba ibyo bintu bireba abo bana gusa ntabwo tubizi. Ese koko njye nshaka kwibariza nk'uko bivugwa, ayo makuru twayumvishe bibaye ari ukuri, kandi koko ko nabyibarije n'abarezi b'abana bakambwira ko ari ukuri, Yego. ibyo bintu koko birakwiye? Ese ibyo byose mwirirwa muvuga mutubwira ngo twirinde ibi twirinde ibi, niba hari ikintu kigomba guhuriramo bamwe abandi ntibagihuriremo, aho ibi bintu bigana ni hehe? Joseph Matata rero ndagira ngo naze gushyiraho byinshi. Birahagije, birahagije. Harimo ingingo zikomeye cyane, ibintu twavuze kuva kera, ibintu twamaganye kuva kera. Abatazi ARG icyo ari cyo, mu Gifaransa ni Association Des des étudiants étudiants rescapés du génocide. rescapés du génocide. Ni ukuvuga Ntabwo abanyeshuri, aho tutsi, ariko bishaka kuvuga ni asosiyasiyo, umuryango, ni ishyirahamwe umuryango uhuza ry'abanyeshuri abanyeshuri barokotse rikomoka ku babyeyi bazize jenoside, mbese nk'uko uriya yabivuze. Ubwo rero urumva ko uriya mwana Jessica we niho yabimenya, niho yamenya ko bibaho. Twe tubizi kuva kera, twabikozeho ubushakashatsi igihe kirekire, dukora inyandiko ndende tuvuga ko mu Rwanda hari apartheid, ndetse tukavuga ko ari na ayinyuramo. racisme ethnique. Aya magambo y'uyu mwana umaze kuyumva wabibonye ute? Hari aho abeshya cyangwa aravuga ukuri? Uyu mwana yavumbuye cya kinyoma ingoma ya Perezida Paul Kagame igenderaho cyo gufata Abanyarwanda nk'ari ibigoryi.
bakabafata nk'aho ari nta bwenge bagira, hanyuma bakavuga yuko bagomba guceceka bakajya basubiramo nk'agasuku. Hari inyoni yitwa gasuku isubiramo ibintu yumvise, iyo uyitutse nayo iragutuka, isubiramo cya gitutsi wayivuze ubwo nayo ikaba iragutuka. Inkotanyi rero Perezida Paul Kagame kuriya nyine yihaye kuba intare itavugirwamo, agashaka ko abanyarwanda bagendera ku bwenge bwe bukeya. Ndavuga ubwenge bwe kuko ari buke, ubwenge bugamije kwica, kubeshya, kwambura, kwiba imitungo y'abantu, gushimuta abantu, gushoza intambara mu bihugu duturanye, kubana nabi n'ibihugu by'abaturanyi. Ubwo ni ubwenge buke, ni ubwenge buke cyane. Nizere ko tuzakora ikiganiro hamwe n'abavandimwe bacu b'abanyamurenge, tukabibira ibanga ryerekana ukuntu FPR itegura za jenoside, yarangiza zigasigara izicuruza. Numvise barimo gutaka muri iyi minsi. Uyu mwana nawe aravuga ko ari muri Musanze, yakurikiranye n'uwo muntu kuri icyo kigo cy'ishuri, abaza ati ibi bintu ni iki? Urabona uyu mwana w'umukobwa niwe wari ukwiye gukora muri RIB, niwe wari ukwiye gukora muri RIB, kuko ndabona afite ubwenge buruta ubw'umuyobozi wa RIB kuko nawe yaregeye RIB, ariko ntibaragira icyo bamusubiza. Buriya tuzumva wenda bamwishe cyangwa bamuhimbiye nawe ibyaha nk'uko bagira gutya bakabihimba mu Rwanda. Wabonye ko hari abantu b'ibyamamare benshi muri iyi minsi yashize, uyu mukobwa nawe yabaye icyamamare kubera gutanga ibitekerezo byiza cyane byubaka. Ukurikije imyaka afite, ibitekerezo bye wajyanwa ni nk'iby'umukecuru w'imyaka 60-70, rwose afite ubwenge. Ariko abantu nk'aba ba Jessica, abantu nk'aba Kizito Mihigo, abantu nk'aba Karasira Aimable Ruzarama, aba bana bose bafite ubwenge, abo bita mu gifaransa des esprits brillants, cyangwa se abo bavuga mu rurimi rwa gikirisitu les êtres de lumière, inyenyeri zimurikira abandi, inkotanyi zirabahigisha urundu zikabamara. Nuko Kizito Mihigo yishwe, nuko ba Jay Polly bishwe, nuko umuhanzi Bahati Innocent yaburiwe irengero, n'abandi batabari. Nkaba ngira ngo rero rwose uyu mwana abo yaregeye muri RIB n'abategetsi bo muri perezidansi bamaneye kuba ariyo bashinzwe kujya guhotora abantu no kwica bahimbira abandi ibyaha, uyu mwana mumubabarire, muzamusubize ikibazo cye mutamuhutaje, kuko we biragaragara ko arimo kurera abana kandi nawe akiri muto. Nigeze kumva karavuga hari avuga mu kiganiro kirambuye kuri sheni yitwa Rayane TV, asobanura yuko afite imyaka 22, niba numvise neza, amatwi y'abasaza we nashobora kumva nabi ntawamenya. Natangaye cyane kumva umwana w'imyaka 22 afite ibitekerezo nk'iby'umukecuru w'imyaka 70-80. Ubwenge rero muri kiriya gihugu cyacu nabwo bwahindutse icyaha. Niyo bagiye kwica umuntu bakamuhusha, bahita bamushakira ibyaha bakamufunga, bakavuga yuko ngo ubwo yanze gupfa ko agomba nyine gufungwa, bakamushyira muri gereza. Nigeze gutanga ingero hambere mu biganiro nakoranye na Gaspari Musabyimana, turimo kuvuga kuri biriya bya Victoire Ingabire. Perezida Paul Kagame aho yamwibasiye yavuga ngo arimo gukanda uruviri, ngo arimo kuregera mu ruviri. Ntabwo nzi umuntu uhaye Perezida Paul Kagame uburenganzira bwo kuregera uruviri rwo kwica abandi bantu. Na Kizito Mihigo ni uko yatanze itegeko ryo kumwica tariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri muri 2020. Twamwumvise avuga mu rurimi rw'Icyongereza, yari yakoresheje inama nk'iriya, niba ari yari muri Unity Club, niba ari, ntabwo nibuka neza inama yari ari, ariko niho yatanze itegeko avuga mu Cyongereza, avuga ngo abantu ngo duhe imbabazi ngo bakagaruka bagasubira mu byo twabahoye. Kizito Mihigo niwe yavugaga, yabyutse mu gitondo bavuga ngo yiyahuye, kimwe n'uyu mwana witwa Akingeneye Janvier, umwana ufite imyaka 29 ufite akazi keza wateganyaga kwiga amashuri. Bumvise ngo basanze bamubonye ngo yari imanitse, umwana bavuga we tuzanamugaruka turacyageza kumukoraho anketi, umwana bavuga yuko yari umuntu utanga ibyishimo kimwe nk'uriya wundi wa kapiteni cyangwa majoru Sekaryongo, niba ari
hari umwana nawe witwa Sheri, na umukobwa mwiza cyane, ngo ushobora kuba yarazize ko bashaka kumushyingira umwana wo mu kazu ka Kagame, akabyanga, akababwira ko afite umushuti we wundi, bakaza kumva ngo yaguye ngo muri toileti, yari yatumiwe n'abantu ngo bagiye kumukorera umunsi mukuru wa aniveriseri. Ibintu byo mu Rwanda birababaje cyane. Hamaze iminsi hapfa urubyiruko. No mu kiganiro kinini uyu Jessica yari arimo cyahise kuri Oriani TV arabisobanura, avuga ati ntabwo byumvikana ukuntu abana b'urubyiruko badafite indwara n'imwe barimo gupfa, bagapfa mu buryo budasobanutse. Banavuga yuko ngo abantu bagomba kwitonda muri iyi mpera y'umwaka, ko ngo mu Rwanda hateye ibintu by'amarozi, ibintu by'ubugome butari busanzwe. Twebwe ku gihe cyacu Inkotanyi zitaraza mu gihugu ngo zize zigitobatobe kuriya zizanemo ibintu by'inzangano birenze ibyari bisanzwemo, ariko ntabwo twari dufite ikibazo cy'amarozi angana atya. Kubona n'abana baroga abandi. Mu Rwanda kera harogaga ubuntu bw'ubukecuru bwa bundi nyine buhora buhekenya amenyo nka Kagame. Kuko Kagame niwe nabonye ahora ahekenya amenyo, utajya yishima, utajya anezerwa, ku buryo nyine bibabaje. Nkaba ngira ngo rero uyu mwana ibyo yavuze buri munyarwanda wese abirebe mu buzima bwe bwa buri munsi. Jessica ikibazo avuga abantu benshi barakitubwiye mu Rwanda. Wowe ubwawe mon frère Ndayizimana Jean Marie Vianney wigeze gukora inyandiko nini ukora na kampanye yo kurwanya apartheid mu Rwanda. Icyo gihe bagerageza kugutuka batito Rutaremara n'abandi bantu nyine b'abakarasi ba Kigali, kubera ko arimo gukoza agatoki ku ndwara bo bazanye mu Rwanda, barimo gukoza agatoki ku kibazo gihangayikisha Abanyarwanda, ivangura ari naryo rituma mu mirimo hari abafite imirimo abagomba kwiga bakarangiza bakabona imirimo, abandi bana ahubwo bakamburwa imirimo yari ariho. Nk'ubu ngubu uyu mwana uyu Janvier Arakingene ashobora kuba yazize yuko yari yabonye kontra mu kazi ke, bari bamukoreye kontra barunuve uyu mwaka, ashobora kuba aricyo yazize, wenda ku kazi bashaka kugashyiramo undi. Mu Rwanda hari ibintu by'amashyari biteye isoni nisese, kuko uyu nguyu Akingeneye Janvier nawe yari muri uwo muryango wabo w'abacikacumu, ariko biragaragaza ko n'uyu waba uri umucikacumu no mu muryango wabo, kuko ngo yari yaranize ibintu byo gufasha abandi bantu bafite indwara bahahamutse, yari yarabyize. None ngo niyo wiyahuye, bavugaga ko ariwe watangaga morali mu muryango yari arimo, ko ariwe wafashaga wahangayikishwaga n'abandi, ni wa muntu utanga ibyishimo mu bantu bamwegereye, ni wa muntu ushimisha ababyeyi bamubyaye. Nk'ubwo mu kanya mu nyandiko nari ndimo gukora ntabwo nabonye umwanya wo kuyikoherereza kuko duhise tujya mu kiganiro, ariko tuzayigarukaho kuko birababaje cyane yuko abacikacumu ba jenoside ubu ushobora kujya gutyo ukumva hari abantu bafunzwe aho Nyagatare, bafunzwe bazira ngo uyu mwana ngo nibo bamwishe. Umwana umeze gutya, umwana w'igitangaza w'akataraboneka w'intwara rumuri, wavuga gute ko abantu bakenera kumwica, ko abantu bica umuntu w'umugome wabajengeje? Urumva ukavuga wenda ngo hari umuntu wari umugizi wa nabi, uyu mwana yagiriye nde nabi ku buryo bagomba kumwica bakamumanika? Ikindi cya kabiri, iri bimanikwa rimaze kugaragara mu Rwanda inshuro nyinshi, abantu ngo bababonye ku muhanda bimanitse, abandi ngo babasanze mu nzu bimanitse. Ibi bintu na Kizito Mihigo bamubeshye ko yimanitse, ari umukirisitu w'intangarugero, ari umuntu wigishaga ubumwe n'ubwiyunge, ari umuntu wabaye muri gereza utanatinya gereza. Kizito Mihigo mu gitabo cy'isomye uhita wumva ko arasobanura ukuntu uwitwa Dani Munyuza, General Dani Munyuza, Commissaire General wa polisi, ukuntu yari amusezeranije ko bazamwica, anavuga yuko ngo agomba guhindura izina rya KMP, Kizito Mihigo Foundation Peace, Fondation ya Kizito, Fondation KMP, ngo bagomba kuyigira. Uyu munsi ahubwo mbonaho umwanya wo gusuhuza abakoresheje umunsi uzajya ubangaruka mwaka bibuka Kizito Mihigo, bakoze igitambo cya misa bakanaganira, bari bantumiye ntabwo nashoboye kujyayo, ariko mboneho umwanya kugira ngo nibutse ko Kizito Mihigo kuri twebwe nk'Abanyarwanda ni Imana, Imana yari yaraduhaye ni umutagatifu n'aho ari mu ijuru. Abamwishe bakwiye gusaba imbabazi Imana, nawe bakamusaba imbabazi ko Kizito Mihigo ari mu batagatifu. Kandi Kizito Mihigo
bajye bamwitondera. None aba bana barimo guhumuka mu Rwanda se wabwirwa n'iki niba atari mutagatifu Kizito Mihigo uza akabarya ka wabibwirwa n'iki? Ah. Mikoro yawe irafunze mon frère. Ah, ok, mu byo Jessica yavuze hari ahantu ari umwana azi ubwenge cyane. Hari aho yavuze ati narabajije noneho kugira ngo basobanure impamvu abana bamwe batajya muri izo club, ngo baramubwira ngo nk'uyu nguyu bishaka kuvuga iki? Ubwo bamweretse ngo nk'uwo nguwo urumva Jessica ntabwo avuga uwo muntu yaravuze ati uwo muntu bavuga ngo nk'uwo nguwo bamuvanguye bavuga ko byagenze ngo ubwo n'abana barera ngo berekanye umuntu umwe muri abo bavuga ngo nk'uyu nguyu ntashobora kujya muri yaki urumva Ibyo byo kurera abana ari nacyo cyarakaje Jessica ibyo kurera abana wavuga niba uriya mwana w'imyaka 22 ajya kurera abandi bana, ni abantu bahawe ku kazi. Nicyo kibazo gihari ni uko ko hari abantu ba bandi bahuye na James Kabarebe akabagira killing machine none yarangiza akababwira ati mujye gushuka abandi bana mubabwire yuko hano hajyamo indobanure nabyo wasanga abacikacumu bose abana babo batajya muri uwo muryango bashyiramo indobanure zishinzwe kuroga ingengabitekerezo y'abivanguramoko nicyo Ariko kibazo gihari. hariya ndakeka ntabwo nari mpari sinari hamwe na Jessica, ariko ukuntu yabivuze avuga ngo nk'uyu nguyu Ababaye cyane burya ni ukubera tubivuge tweruye, ni isura y'abana bamwe baba basa ukwabo, bakavuga ati nk'uyu ntashobora kujya mu bacitse ku icumu kuko atari umwana w'umututsi. Nicyo bishaka kuvuga mu by'ukuri. birababaje. Kagame igihugu cyacu yaracyononnye yaragitobatobye amategeko arayakandagira nta kintu na kimwe yubaha ahubwo asigaye yiyenza kurusha harya ikintu kijya cyiyenza kurusha ibindi nini sigaye yiyenza hari akanyamaswa gakunda kwiyenza urumva ariyenza cyane urabona ngo aramwaragurika agahita amwarira kuri Victoire Ingabire. Victoire Ingabire ni umuntu ufite ibitekerezo bizima ejo bundi yakoranye ikiganiro na mama Adeline Rwigara bafunganywe muri gereza umwe afungiye politiki undi afungiwe umutungo we Kagame yamwibye n'umuryango kandi uwo mutungo warigeze gutunga umuryango wa Kagame n'umuryango wa Murefu ariwo muryango Nyiramongi akomoka. Nobure Marara yatubwiye inshuro nyinshi Kagame n'umugore bajyaga kwa Rwigara. Wasobanura ute kujya kwa Rwigara ukajya inshuro zitabarika bikagaragara ko ari inshuti yawe bikarangiza umwicishije kubera ko yanze kumugira muri sosiyete akubwira ati njyewe mujya munsaba imisanzu nzajya mbaha ariko ntabwo nshaka umuntu uza kumpagarara hejuru ngo mpindure umushumba mu mutungo wanjye. Nicyo Rwigara Assinapol yazize n'umuryango utinyutse kubibaza ko mu Rwanda ngo birabujijwe kubaza umuryango utinyutse kubibaza bati turabasenyera byose tubambure byose. Perezida Paul Kagame yari akwiye kwisubiraho akiga kubana n'Abanyarwanda byaba bimunaniye akareba ko aho yigira muri Qatar aho yajya guhunika amafaranga yiba mu Rwanda ayo yiba muri Congo n'imfashanyo akaba ubungubu agiye kugira ikibazo cyo kubona amafaranga yo guhemba abakozi uretse ko Union Europeenne yamutabaye ejo bundi ikamwohereza za miliyoni ibihumbi makumyabiri miliyoni makumyabiri z'amayero kugira ngo bamutabare kuko ari umukozi wabo n'umupagasi wabo. Kagame navuga ko ari umucanshuro n'umukomisiyoneri w'abazungu uri hari uretse gusa ko yitwa ko ari perezida wa repubulika. Ubu perezida bwaramunaniye n'umukomisiyoneri bugiye kumunanira kuko abamutuma nabo ibintu arimo kubakorera nkeka ko iriya jenoside arimo gutegura mu murenge muri Minembwe ni bimwe bigiye kumukoraho kuko abayikorera bo bashobora kwivugira. Twebwe mu Rwanda yafashe abatutsi arabihererana ni ikiganiro tuzagarukaho mu minsi iri imbere arabihererana arabashukashuka bamwe bajya muri ibyo Kigali nk'uwo mwana waje kubwira abandi waje kubwira kuri mu kigo cy'ishuri akaza kubabwira ngo abagomba kujya muri ARG muri uwo muryango urimo abanyeshuri bakomoka ngo kubacitse kuko urumva abacitse jenoside abarokotse kuri jenoside ntabwo bakiri mu ishuri ni ababyeyi bari mu ngo zabo ahubwo bafite abana n'abuzukuru. Ni ukuvuga rero ko uyu muco wo kuvangura abana
bashaka kuwugendera bahereye ku bana babo bakomokaho, ubwo no ku buzukuru. Ahubwo birababaje bariya buzukuru ba Kagame, nizere ko atazabaroga, atazabakorera iyo za bwonko akabahindura inyamaswa, kandi ari abana beza ku ishusho bagaragara neza. N'abuzukuru ndamusabye, nicyo gituma nabwiye, nandikiye umugore we mu kwezi kwa karindwi muri 2020 tariki ya gatanu n'iya karindwi, mubwira ko agomba kujya kuvuza umugabo we, amuvuza umujinya we murandura nzuzi, bwari uburyo kuvuga ibisazi mu kinyabupfura. Murakoze. Yo, ukoze cyane. Kugira ngo tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu nk'uko wabyifuje, hari isaha utari burenze kubera indi mirimo, kandi birumvikana ufite akazi kenshi cyane. Ibi byose ukora ntabwo ari wowe ubyikorera, ntabwo ubikeneye rwose, n'Abanyarwanda ubutekereza ubifuriza ineza. Mu byerekeye rero ibinyoma, hari ikintu gikomeye cyane wabaye nk'ubikomaho mbere. Urabona nk'uriya mubyeyi bita ko ari umukecuru, nge nasanze ahubwo yari akiri muto kuri twe. Uriya Nuwa bishe, Mungu Florine. yes, ndagira ngo usobanure impa ukuntu wowe wabibonye. Bariya yaba uriya Murangira, niba ari Murangira wo muri RIB, yaba Bizimana, yaba ndetse na Kagame, bose ankete itarakorwa ngo bamenye abishyuriye mubyeyi. Mwita umubyeyi kuko ni umubyeyi, kandi kuko afite n'umubyeyi n'abana n'umuhungu we, umuhungu we yes. yashyizeho agatanga. Ahubwo mfite akandi Babwiwe kuko n'iki? Ndagira ngo menye hari akavideo icyababwiye umuhungu kuko yashyizeho n'amagambo yavuze, exactly. yashyize muri iki kiganiro, wenda nakakohereza niba utagafite. Oya, ntacyo barabibonye ari benshi. Gusa twibaze tuti ni Umuhungu kuki we Perezida Kagame, Ministre w'Ubumwe Bizimana, ni kuki n'abakomantari benshi bagiye babivugaho bahita bavuga ko ngo na ba yishwe Tom Ndahiro bose bahise nyine bose, ngo bahise yishwe batomboka. baravuga ngo yishwe n'Umuhutu mu by'ukuri, ngo kubera indanga Ingengabitekerezo. ingengabitekerezo ya Jenoside. Ingengabitekerezo ni Iyo ikintu cyo kwihana. ngengabitekerezo bayisoma bate? Ntibaramenya n'uwabikoze, ashobora kuba yarishwe n'umututsi cyangwa n'undi muntu bafite icyo bapfaga kindi. Ni kuki bahita bavuga ngo ni indenga ajya ngo ni iki, indangagaciro, Ingengabitekerezo. ingengabitekerezo ya Jenoside? Ingengabitekerezo. Nta cyuma Nyamara gitoya nakunze gipima kubimenya ibitekerezo kuko by'umuntu. Ariko ndabindega nyine kenshi nabo. baricara bakareba umuntu ngo afite ingengabitekerezo bakamuhita. Erega batuzaniye ibintu byinshi nk'ayo magambo ingengabitekerezo, icyo kintu bagitoye he? Ahubwo bakunda gukangisha indangagaciro nta n'imwe bagira. Exactly. Urumva, indangagaciro ni sole valeur morale, ntazo bagira. Bisobanura rero impamvu wowe Bazana urarwanya ibinyoma. Ni kuki umuntu umututsi yapfuye mu Rwanda twebwe turamuririra tukamusabira ubutabera tukagira dute, oyabira bo bagahita natubabaza, bashaka kubizanamo jenoside? bo bagahita bazana jenoside, kuko jenoside aribo bayiteguye bakiri mu buhungiro, bakagerageza gufata bamwe mu batutsi bakabarindagiza, bashyira muri uwo mushinga wabo wo kubabwira ngo bagiye gutera u Rwanda, bafata ubutegetsi, bice abahutu. Nibyo byo biranditse. Njyewe namenye ko bazica abahutu muri 88 n'intambara yabo ntawe urayitekereza. Mbyumva ni umuntu w'umututsi aravuga ati inkotanyi zirashaka gutera kandi zizica aba bahutu bose ubona. Namubwira nti se niba zizanywe no kwica abantu hano uzazabyihore, twagira ngo umuntu azananywa no kubaka abazanywa no kwica abantu. Nu muri makere ikibazo cyo mu murenge kigiye gusobanura neza itegurwa rya jenoside barimo Kagame arimo gutegura muri Minembwe muri kariya karere ka Sud Kivu, rigiye gusobanura neza uko yateguye jenoside yo mu Rwanda, kuko ni bimwe, ni metode zimwe. Kagame wagira ngo afite rosete, ameze nk'umuntu ukora muri resitora ufite ukuntu ateka isupu agashyiramo ibirungo. Buri teka rero Perezida Paul Kagame ibirungo bya jenoside arakomeza akabivangavanga
ashaka kugera kuri ya ntego yo gucecekesha abantu yitwaje ubwicanyi akora mu mugongo, afite inzego ze zica abantu. Nabasobanuriye ko Kizito Mihigo yishwe ntabwo yiyahuye, n'uyu mwana Kingeneye Janvier ntazi rwose ko twamubonye mu binyamakuru. Nawe bo bafite ikintu bamuhoye cyangwa se bavuze batireka tumwice, n'umwana udafite kivugira. Ahasigaye twe twicuruze jenoside muri ako karere, ubwo abahutu muri ako karere aho yaguye ubwo bagiye kuyacekwa nyine, babarenganye babamare babice cyangwa bajye kubafunga barunde muri gereza nk'uko bari bateguye. Batangira kwica abantu bitwara Ingabire agiye mu Rwanda muri 2010 mu kwezi kwa mbere, bagatangira kwica abantu kubera ko bari barumvise ko azaza mu Rwanda kandi bagashaka kunyanga abo bantu babamugerekeho. We na Ntaganda Bernard, iri tangazo rero dukesha abacitse ku icumu baje kunyitabaza bambwira bati twaganiriye na bagenzi bacu bo mu Rwanda, nibo batumye dukora itangazo nomero 120 nasohoye tariki ya 28 hashize iminsi 12 Victoire Ingabire ageze mu Rwanda. Nsobanuramo n'ukuntu nyina wa Victoire Ingabire Teresa Dusabe na Epifania Ndayambaje na Stefania nako Ndayambaje mushiki wa Ngurinzira Jeanne Pomusene wa Nayinzira nako Nayinzira Jeanne Pomusene umushiki we bahise babagerekaho ngo bakoze za jenoside mu rwego rwo gucecekesha kandida o perezida kandida wiyamamaje ku mwanya wa perezida wa repubulika. Nayinzira Jeanne Pomuseni wari uhagarariye ishyaka rya PDP na Ntuza na Dr Theoneste Niyitegeka nawe bashyize muri gereza muri 2008. Hanyuma na Victoire Ingabire wari uje mu Rwanda ashaka kwiyamamariza kuba perezida wa repubulika. Ibi bintu byo kwica abantu, byo gukoresha ijambo rya jenoside, byo kugira ngo ukomeze ukoresha iturufu ya jenoside perezida Paul Kagame, nibyo bitumye ari ku butegetsi. Numvise ejo bundi n'abantu b'abatutsi baturutse hanze, numvise avoka Maitre Rusagara Ignace wahunze Kagame asobanura ko jenoside ariyo yicaje Kagame hariya mu Rugwiro, ko donka agomba kuyicuruza mu gitondo agakora. Mu gifaransa bavuga ibintu bita conjugaison, ukavuga conjugaison donc ugafata inshinga ukayishyira au present à l'imparfait au plus que passé au subjonctif au passé simple au futur. Nyine nawe nibyo Kagame arimo gukora, kwicuruza jenoside akoresheje ibirungo byose, akoresha amayeri yose yo kuheza abanyarwanda mu rujijo no mu kiriyo kidashira. Uriya mukecuru buriya azize igihugu. Nabonye umwana bavugana ikiniga avuga ati abantu bakomeje kuturerega kandi bazi ko yapfuye barerega kubera ko umukecuru nyangwanza yabanje kuburirwa irenge, urumva? Ariko barimo guhimba ibintu ku rupfu rwa Pauline Nduwamungu, ariko baribeshya. Kizito Mihigo, mutagatifu Kizito Mihigo bishe umubiri we ariko aracyariho, azabambika ubusa izuba rivu. Ndumva muvandimwe rwose ntabatindiye cyane kugira ngo ikiganiro kitaba kirekire. Ndumva urupfu rwa Nduwamungu Pauline rugiye kubyutsa ibindi bibazo n'ikimenyimenyero, dore rwatumye dukora iki kiganiro, rwatumye uriya mwana Jessica avuga ati ntabwo numva ukuntu umwana w'imyaka 19 udafite ahuriye na jenoside, ukuntu yatinyutse kujya kwica umukecuru w'imyaka 65, afite abamutumye, afite ababimusabye, cyangwa se baramubeshye. Njyewe ntekereza ko bamubeshyera cyangwa se bakaba ari babana Kagame babandi. Kabarebe yatubwiye ko ngo bafata abana ngo bakagenda bakabakuramo ubwonko, bagahanagura mu bwonko, ngo barangiza ngo bagashyiramo ibyabo ngo tukamukora. Muribuka Kabarebe avuga ati twebwe umusore ugiye kuza mu gisirikare araza tukamufata tukamuhanaguramo ibyo yari afite byose, twarangiza tukamukora tukandikamo ibyacu. Ati wajya umubaza ngo ise yitwa nde? Ati yitwa Ubugari. Wamubaza nyina yitwa nde? Ibishyimbo. Wewe wigeze wumva umujenerali avuga ukuntu afata umwana w'u Rwanda ugiye mu gisirikare bakamuhindura igifu bagana igisigara cyayo uko nyina nuko se yitwa? Ibi ni ibikwereka ko FPR ari killing machine koko, n'abana b'imyaka 19 imaze kubagira ba killing machine. Murakoze rwose, ikiganiro cyagenze neza cyane. Ni ukoze kandi ndagira ngo ngushimire rwose. Biriya byo kuvuga ngo umwana w'imyaka 19
afite ingengabitekerezo. ingengabitekerezo ya Jenoside. Ni ukuvuga ko niba ari uwa kera imyaka 19, ni ukuvuga yavutse mu 2006, ndakeka ikintu nk'icyo. Fata imyaka 24 ukuremo 19 bari kubona Ubwo igihano. ni iyo myaka nari nzi. Ni 2003. Buriya rero icyo bashaka kugeraho ni iki? Iyo bavuze ngo uwo mwana afite ingengabitekerezo bakamugereranya na Matata, nanjye ngo dufite ingengabitekerezo n'undi, ni ukuvuga ko uko byagenda kose n'abatarakoze iyo jenoside bavutse ejo bundi n'abataravuka babasize. Uwo yarashaka kubica nko mu Burundi, wewe niwe wabaye Burundi. Mu Burundi ngo bishe ababyeyi babo muri 72 no muri 65. Nyuma yaho muri za 84 baza kwica abana babo. Exact. Donc Niko bigenda. ibi bintu bya genocide biri muri ya kamere guhera ku ngoma ya cyami, biri muri kamere ya Gitutsi yo kuvuga ngo uwanze umwami bagomba kumwicana n'umuryango we. Ibi bintu ni ibintu bigomba gucika mu Rwanda. Perezida Paul Kagame nibyo yazanye nje tumubona umuryango wa Rwigara awugeze kure. Kubera iki? Kubera ko batinyutse kubaza ikibazo. Ari nacyo gituma nahereye hano mvuga nti uyu mwana Jessica ntituzumve ejo bundi mwamureze ibintu mwamuhimbiye ibintu cyangwa muvuga ngo yapfuye nawe yaguye muri toilette cyangwa ngo yimanitse. Rwose Perezida Paul Kagame n'umugore wa Nyiramongi n'ibisumizi byanyu nimwunamura icumu. Muhe abacikacumu amahoro. Nta muhutu ukeneye kwica umuvandimwe. Sa ariko mbere yuko mutaraduteza intambara, mutaraduteza jenoside, abahutu n'abatutsi ntabwo bari babanye, ntibashyingiranaga. None musigaye mujya kuvangura abana ku ishuri. Ari nabyo byarakaje uyu mukobwa ukiri muto Jessica. Ndumva rero rwose ikiganiro cyagenze neza. Perezida Paul Kagame azajya afata umwanya wo kumva mwene ibi biganiro, ahasiga umugore bamujyane aho bavuza abaperezida bacanganyikiwe bavangiwe mu mutwe. Murakoze. Ndagira ngo nkubaze akabazo ka nyuma, kuko hari n'ababibajije ndetse bavuze ko bagushyigikiye cyane muri uriya mushinga nyine wo kurwanya ibinyoma. Abifuza ku participa kuri za activite, ndashaka kuvuga ku bikorwa muzakora uyu mwaka, bazajya babimenya bate, bakora iki kugira ngo nyine nabo babyitabire cyangwa babigiremo uruhare nyine. Mboneho umwanya wo kugira ngo buri muntu wese kimwe nk'uko Jessica yabitangiye. Jessica ntawe tuziranye, ntanzi nanjye mubona hariya. Urumva nkashimba ibitekerezo bye. Niyo avuga ku bintu by'ubusambanyi, ku bintu by'imibanire y'abagore, wagira ngo ni umukecuru w'imyaka 70, 80. Ndagira ngo abantu bose bafate urugero nk'urwa Jessica. Haba mu gihugu imbere babaze ibibazo. Babaze bati ibi ni ibiki? Aho kugira ngo baceceke bajye bajya kuri interineti baza kudutera amabuye twebwe tugerageza kubafasha kuva mu mwijima FPR yabapfuritsemo kuva mu mwijima FPR ikomeza kubatsindagiramo batangire kwibaza ibibazo. Ibibazo gituma igihugu cyacu kidatera imbere. Ibibazo gituma 50% by'abana b'abaturage mu cyaro bagwingiye. Ibibazo gituma hari inzara mu Rwanda. Ibibazo gituma ifaranga ry'u Rwanda ryataye agaciro. Ibibazo gituma imirima y'abaturage bahinga umusaruro wabo bakawushyira amakoperative y'ingegera bakabahombya. Nta muntu ucyunguka kubera ko yahinze. Abahinzi b'imiceri wanyu za Cyangugu aho ukomoka ntibababonye bicwa n'inzara badashaka no kurya ku muceri wabo urimo kuborera ahantu muri depo Kagame yawufungiranyemo n'abajura be. Ibi byose bigomba gutuma umunyarwanda akanguka akareka kufobagana akareka kuba igifobagana kuko n'ubundi uraceceka bakaguhita. None si umwana akingeneye Janvier wamenya bamuhoye iki? Ariko ubwo bamwishe bo barabizi kuko kubeshya ngo yiyahuye ntabwo ari byo. N'umurambo we kuhita bawirukankana bakawujyana bakawuzana ngo bawushyire igahini noneho ngo bajye gushyingura n'ibiki? Wari uzi ko abantu bishwe nk'aba ngaba umuryango udashobora no kubona umubiri wabo ngo ubone uko bimeze? Numvise uriya mupfakazi wa majoro cyangwa kapiteni Seka Ryongo niba ari Seka Ryongo umusirikare wa EPR nawe wapfuye mu bufindo nka buriya nyine buba mu Rwanda
avuga yuko yagiye agasanga umwana we aryamye aho yapfiriye muri toilette, ashatse kugira ngo amurebe baramubuza. Ni uko uwo mwana agomba kuba hari ikintu bari bamukozeho banga ko nyina abona, urumva? Kandi na Kizito Mihigo nawe ni uko, baravuze ngo yiyahuye, ariko ntabwo nyina yigeze abona umubiri we ngo arebe uko umeze. Umuntu wavuze ko yamubonanye ibisebe bitatu mu maso, igisebe mu gahanga n'ibisebe bibiri ku ntuza, ku matama, ni umunyamakuru Cyuma Hassan Niyonsenga Dieudonne. Ntubona ko yabizize? Bamuhinze bashaka kumwica, n'ubu muri gereza arakubitwa, akorerwa iyicarubozo. Kubera iki? Kubera ko yavuze ibyo yabonye nk'umunyamakuru, ari nacyo cyatumye nyine bavuga bati abanyamakuru bavugisha ukuri, tugiye kubatsemba, barabafunga. Nkundineza Jean Paul, undi munyamakuru babonye ajya mu rubanza rwa Karasire Mabu ruzaramba, nawe bahita bamukocora kugira ngo atazasubirayo. Ubu ni ukuvuga ko bashaka abanyamakuru b'ibifobagane. Umunyamakuru Agnes Uwimana Nkusi wajyaga ajya kureba imanza nk'izi akazikurikira akadukorera raporo, yagiye mu rubanza rwa rwantuze idamange Yvonne Ryamugwiza, nawe yabaye burije ejo bundi yo guhunga. Ibi byose ni ibikugaragariza yuko Kagame atinya ukuri nk'uko umuriro utinya amazi. N'uriya mukecuru buriya ashobora kuba yaratangiye guhumuka, bakavuga bati reka tumwice, noneho kubera ko Kagame urupfu rw'abacikacumu agomba kubibyaza umusaruro nk'umucuruzi wese nyine wafashe jenoside akahindura igicuruzwa, akaba yaravuze ati ndamwiciye umukecuru, atangiye guhumuka, atangiye kureba kure, atangiye kwibaza ibibazo. Kuko uriya mukecuru nawe ajya kuri interineti, yari afite amikoro ajya kuri interineti, wenda yari yarabye ibiganiro bya Madamu Adeline Rwigara. Hari abatutsi benshi bazazira ibiganiro bya Adeline Rwigara, kubera ko yarabahumuye, yaberetse ko tuyobowe n'umuryango ugizwe n'abantu b'abagome. Murakoze, reka mbe ngarukiye aho ngaho. Leo ukoze rwose Matata, umenye ko nta urambirwa kukumva, kuko ibyo uvuga byose bifite icyo bitwubakamo, cyane cyane wenda bamwe na bamwe mu basanzwe batakuzi, ariko nakurikiye n'ibyo bandika muri chat, bose baravuga bati ni ugukomeza ukaturera ukatwigisha. Ndagira rero ngo nibutse ko iki ni ikiganiro cya mbere muri seri y'ibyo tuzakorana ku byerekeye nyine kurwanya ibinyoma by'ingoma ya FPR Inkotanyi. Si ubwa nyuma tugikoze, tuzajya tubibagezaho buhoro buhoro, kandi Joseph Matata azaca no ku zindi chaine z'Abanyarwanda cyangwa se z'Igifaransa, kugira ngo nyine amenyeshe n'abanyamahanga ko u Rwanda ruyobowe n'ikinyoma, ikinyoma mu nzego zose zica inzira nyinshi zikatubeshya zikazira. Ejo nzabagezaho, nari navuze ko tubikore none cyangwa ejo hashize, ibinyoma noneho byadukanywe n'abazungu bakorera Kagame. Navuze uwereke uwitwa Maitre Mengen, Bernard Mengen w'Umubiligi, Umunyamategeko we munyamategeko w'ikinyoma gikomeye cyane, uhora abeshya kugira ngo ashimishe ingoma imuhemba kuva muri 1994. Maze rero mwe mwadukurikiye, mwe mwakurikiye iki kiganiro, namwe mwagiye muri chat mukatwoherereza message zo kudushyigikira, zo kugaragaza ko mushyigikiye iki kiganiro, n'abandi mutabashije kubikora ariko mwinjije buhoro buhoro, ndagira ngo mbibutse ko mukoze like ikiganiro mukanagisangiza benshi kugira ngo kirebwe na benshi, kuko amagambo akubiyemo inyigisho Joseph Matata yatugejejeho ni amateka ya kera kandi ni amateka y'ubu. Dukeneye ko abantu benshi bayamenya, dukeneye ko abantu benshi bayagira ayabo, dukeneye ko abantu benshi bishyira hamwe bakarwanya ikinyoma, ari abari mu mahanga, ari abari no mu Rwanda. Urabizi ko tuyobowe n'abanyakinyoma, cyane cyane Perezida Kagame na Minisitiri we witwa ko ari ubumwe, ariko n'abandi ba Kabarebe n'abandi bose. Nibura na Kabarebe hari ubwo amanyuraho akatumenyesha amabanga yabo tukayamenyeraho, ariko rero nawe ni umwe mu banyakinyoma bakomeye cyane, n'abandi ntawabavuga bose. Ndabashimiye cyane rero, mbifurije wikendi nziza, mbifurije kuzakurikira ibiganiro bya radiyo televiziyo yacu Ijwi ry'Ibiyaga Bigari, La Voix des Grands Lacs, tuyishyigikire tuyisangize abandi, kandi abatabashije kuyifataho abonnement subscription nabo babikore. Naho ubutaha nongere mbifurize weekend nziza. Joseph Matata ubwo
ni ugutegura ikiganiro gishya kuko abantu bagikunze iki ngiki kugira ngo tuzakibagezeho vuba. Merci beaucoup. Murakoze cyane, nshimiye abaduteze amatwi bose. Mbibutsa ko ubutegetsi bwa Kagame bufitwe n'ingoma iteretse ku mashyiga atatu: iterabwoba, ikinyoma na ruswa. Kuko bariya abantu bose bakoresha bashukisha utuntu two ku isi hano, nyamara umuntu arapfa akagenda nta kintu atwaye. Mwabonye hari umuntu ukurikirwa na kofureforu ye? Mwabonye hari umuntu ukurikirwa n'imodoka ze? Uretse kumukurikira zimujyana muri simoteri i Rusororo mu Rwanda, nk'uko babivuga, basigaye bavuga ko umuntu azagira Rusororo. Habaye iwabo w'abantu. Mbibutse yuko umuntu ajya mu ijuru, i Rusororo ni umubiri uhajya, ntabwo uwakwibeshya ngo Kizito Mihigo ari i Rusororo, uwo nguwo wose uwanyu. Murakoze, mukomere. Urakoze cyane, urare aharyana, ubwo naho ubutaha rwose. Ndagushimiye kuba waje muri iki kiganiro kandi ukatugezaho ibintu byinshi bifatika bifite akamaro. Urakoze.